Nago ngo yambere umu. Kuna tandongura sandongura papa. Tinse ide why. Replay. Ya replay. Wait a minute. Nuhe munsi wa vuba. Wateguye kugira ngo mbakorere ubu. Ndagukunda love you. Nifuza ko ari nje na witekanje. Now jangwa se wowe nanje. Sunt bucuroasă, tu gie. Tu gurile mucol. Jandaviz, wahe, ocoati. Wahe, ocoati ti. Cum o nauii canzi? Nu ati nu-ți trebuie mucol ocoati. Tu bem mucol. Chiar ne, vom vanta renzes. Vrei să vicii cu acolo de cum vii churubi în show? Gie, jinghoni. Vom nuza bani și să jaginzu. Babia ugea cu hrana pura bazi. Shana, cum bazi bea gie, cu sam bazi gie ușuc. Nu ne gustă niacă bgana zmeni ar urgor guabacir. Ești ușați cu fugi. Oi, mgaman. Na bobu fiti gize ngo ndimbwa usyugugu veri kimwe none se utinyuka kujya mu rugo rw'abakiri urumutindi ubona utisimbukuru na birenze wana cyambirize ko ari urukundo ahubwo wowe cyavuga tugiye cyo gukubira kuranyumvira di squat yero umuntu ubwo ntawe rugutera ubwo bare gareka ngiye kumva uje wishima aho wikikira hari ahantu ubona tureshya nabo kuziko maze kupase hari umwe se ujya muri toilette hakaze bose bakwicuye ariko reba amafaranga uramusaza fiti Nanjye urukundo ndarufite. Urukundo ariko ntabwo urukundo yupfa kurushora imbere y'abakire ngo bipfa gukunda. Urukundo ariye runesha amafaranga rero. Ndabizi ibyo bibaho. Ariko umenye ko umukobwa murakundana ariko iwabo ntabwo bakuze. Ntabwo bazuri nyakabwana yahiye. Uri rubebe. Arango bapfa kuyisukira cyenye. Ereka iby'iwabo ni iby'iwabo. Nanjye ariko washaka ibyacu uko turakunda. Reka ngubwire rero. Tugiye gupfa kugenda ariko ko byagenda kose. Ntabwo tugiye kugenda kandi bigomba kugenda rero. Asura umukobwa mwaravuganye. Usuterana tutavuga. Nina mwaravuganye kuri buje uyu munsi. Cyose arabizi kandi biri ku murongo. Urumva nje nakishurira nkaje ndo ntacyo turavuga. Ngo babyeyi babo barakwiteguye. Byanze bikunze barabyiteguye. Sharamanya kadita gufunga umwuka tugenda n'umundi byararangiye. Nta cyo gufunga umuntu kwibanze bari mu rukundo. Ari imana imana ndabasunga. Umva. Uno n'umwe rumuntu. Tugende rero cyane ko twahivana. Amakuru yanyu se basoze. Meza. Okay, byiza cyane. Wanyu muri amahoro se? Yego rwose turi amahoro. Byiza cyane. Noneho rero ndumva mwatubwira ikibagenda. Nyine urabona? Urebye neza. Asa wavuze witonda. Urabona? Nyine. Tinse ide wise. Kusundi wabimbuke. Ikiri kutugenza. Kwakunza umukobwa wanyu kwetuje kubibamenyesha. Umukobwa wawe kari kirimbuzi mada. Yubi mumu. Mwese se? Oya, ni umuvandimwe wanjye. Nari ngize ngo yakunzwe n'abasore babiri nari numiwe. Niko musore, wakunze umukobwa wanjye? Yego. Mwahuriye he se bana ba? Aho twahuriye se. Nyine nge twariganye. Tumaze n'igihe kinini cyane dukundana. Umukobwa wanjye se wamukundiye? Nubyumva se, nuko nawe yamukunze. Byiza cyane. Mese musore, ukora iki? Iby'akazi byo buriya. Ninge ntago nkora mwene kano kazi ngo ndahimbwa ku kwezi wapi kinkora nyakabyizi nyakabyizi aje nyakabyizi ni iki mama Devi ariko wagire ka kwirengagiza ubu nyakabyizi nago z'ibyari byo none si wakoze nyakabyizi baguhemba ngaye ku munsi ubyumva se note y'igihumbi yabari umukire wirekura ahagukubita cyatata Nasoni ukorera inoti y'igihumbi ugatinyuka ukaza kunteretera umukobwa. Yego. Ega Nasoni kirikiriza kiri fiyeri yabo. Vuba nona, mutokire mu gipangu mwanzererezi. Mvuze ngo ukiko mutagenda. Ko papa Devi naho utangiye kurengera. Ndengera ibiki? Nimuve hano shaka. Barata rongo wa mumuretse. Haguruka tuvugane. Eh? Haguruka tuvugane. Sinzererezi koko. Nu
kuvugisha amagambo bwe barabana none naye ababwira ngiye urugo rwanje rutinyuke rugere mabahinza banyakabyiza bataniringira usanga ko nurutwe ngaje gutereta umukobwa wanje nasune nsi ko nyine kabyiza iri gutwaye bitakintwara ukeka ko umukobwa wanje wambunye nka muri hirira amashuri namafata nka mushingira iri yambo nibe yaramukunze none agomba kumwanga aritegeka se Jerry Se cu tare cuvuga. Avugi sa avona fitur vugi. Aba aici se. Asu unde se. Ma cote. Unu cu tine sunt gira papa meze curi. Ha, nu ma se canda cu jiza. Are cu unde vidi gara gaza. Nicu tu ma cene huiu. Aza cu trei tahan muha. Ibiungi ibiung ha ha nu bihuri. Ahu go se vidi anzate se. Aha, papa in anje ne go cuvera condu ma cene. Abia anzate se. Ahu go sab jeme. Ari cos. Ari cari kichiz. Ari ce tavuz are ce tonfish? Când dimi când condu ma cene. Wa undi ma bicianu cu niacabiz. Cu anjiri o niacabiz se azina la go condi. Undi o niacabiz ni o na go condi. Mine bjoa cabi ma bafi. Ari cari inda ma baza ma bazi ce duta ahu. Ariki mwanzuri ya papa nayo ndayirambe Naka mwanga se mbona wagira ngo urabakigikiye mada Ntabashigikira se urukundo rw'abantu rushaka hiki Humuka ruhase no urukundo urukundo rw'anyakabyizi rubaho Ariko papa Devi ubuyobeye ku buzima buhera hasi Buhera hasi ariko umuntu ubona afite hazaza heza Buri uru amusoro uraho na hazaza heza afite None niwe uhagena Sibyubige ariko nge mfite uburenganzira bwo kureberera umwana wanje ahazaza heza Ariko harebera gute? Umurebera se sindi se. Widuke kwaye. Umva rero mugire wa mugabo we. Imana yatumye bakundana. Yubwa ine neza bagenera hazaza hawo. Eh. Ubushatse gushyigikira none mu bano wabo. Cyane rwose nge ndabashyigikira niba bakundana bari kibikundanira. Ntago mbyemera. Ntiyamwisema amureba. Amureba sahitsemo umukena. Haye mite mi. Hanyuma yo nagukunza umeze te hari. Eh? Wena ukunza ufite. Ntari mu yibo ku muhanda nk'izinezere zizose. Madana ukuvuze nabivuga se umwubwiye ngo utari ntwatawo ko waje na uko naje se nge sinakoze mu bishoro byande yego ni byawe ariko narakoze he munze kubivuze neza nyine rero reka nabana bakore ntago mbyemeye gute utabyemera nase ariko nkasibiki ariko ubundi reka maze nkubaze wowe iki urarinda uvuga gutyo nibe nawe byivuze afite hazamucyuriro uri kumva neza weho wanyuriye he ni waje usange wanje ngiye kumomeretsa byanze gutera kubyaye se uzuko kugira ngo ukunde nyakabyizi wakunda umunyonzi uvuze ngo ikimwa nako abanyonzi kugira ngo tubone abakunzi babigoranye kandi dufite amafaranga sima tuvugishije ukuri niwe nabwiye ngo mperekeze kuba naguherekeje ntago byatuma umuntu atakubwiza ukuri ariko ubwo ukuri uri kumubwira nuko umva rata sheri babyanga babyemera nge nawe tugomba kubana umva rero nkubwire nge narebye ndabyitegereza ora ntanko yinzo bibako uvugana bivuyemo ntago nge nguteye indomo nabivuyemo urabisubiramo re ntabyo nsubiramo urabisubiramo shere ntabyo nsubiramo ndakuraho abitimbwa ati data umva rakaga ugiye kumukunda ku ngufu wececeke inama z'abanyonzi dukeneye mu mbabare nayo nibeshye akeneye banyakabyiza ako se shere Ugira ikibazo ngiye nkuri inyuma. Urajya ngo dufate umwana tumushyingire habi. None ahubwo data washingiye habi ninjije. Oya simbivuze ko data buko ari injije. He, rero kugira ngo nemere kutabivuze, reka n'umwana tumushyingire hashaka. Ibyo byo ntago nabyemera icyo wakize. Ngo ati master plan ngo rwatashye mu muhinzi. Umva rero ngo uko byamera kose ugomba kubyemera. Urukundo rw'abantu karoreka. Kuko nawe ntawe ugeze ivanga mu rwawe. Naba rwivanze. Ubu rero ngiye kukwereka yuko bari bakwiriye nabo kurwivangamo. Eh, niki ushaka? Niki nyine. Rere kankubwira wa mugabo. Iki? Bitabaye ibyo ngibyo ngureka abana bikundanire babane. Uri kumva neza? Hey. Nawe uragenda. Uvuze? Eh, hey, ndeta mbona ko nanjye nibeshye nyine. Nti mvuye mu byanjye se. Ibyawe bihe. Icyana kugera ko imitungo se nanditseho umwana wacu Devi. Devi yase so wanje. Yamara ucunge neza utavano nabi. Akagenda sha. Ubwo wowe wicumbe Oya kombi nyuma tabyumva ariko ibyo kwita umuntu imbwa ni numuki yego ni nibyo ndumukene ako ndumukene witunze akuri umukene wanje unagukunze se nyo nibyo utinda bari kuzana mu hano wenda yambwira ngo akashaka ikindi kintu avuga ariko atarimo ubukene habari minjura nubwo bari ukuri biraturya nako ntago rwa rwa rabihisemo ngewe ndagukunda wigira ikibazo Dev. Yego papa. Woni ndufashe gutyo.
umukunzi wanjye. Niko wa musore we, waje waze kuryo umukobwa wanjye yagufata ku ruto. Nawe wirengera. Umva mwana wanjye nakureze neza nkusiga ikimuri. Niyo mpamvu rero imbwa nk'izo ngizo ziza kugusiga inda nazo nyeneye. Kuri none. Kugira ngo nabivuze kuva kare ne nanabibonye. Wowe nturi songa urafata imyanzuro ya hanga. Wezi. Hano nta mizigi hari. Hana bagenzi bahari. Sinzi mu mirimo yo guhinga. Ubundi kimuno cyane mu guru kicaje ku igare. Yicaye ku ntebe zizura babara. Wazi ibyo kunagira ushinzwe ngaho. Aho ngende kwibaza ngo iyo utekereje urababara. Kuriya mugabo yakubwiriye waje tugataha. Wenyine wo gataye kuzimu. Nasi byaje gukora cyarangiye. Reka reka urambona sinoga nge ntabwo nagasigano bataka no gonora. Uvuze urabona uturi kubangamira abana ari amagambo uri mubwira abana arimo kubakomeretsa shara tukanga wano kumeza bizamba ari nge nani nde mugabo mugabo hari umugabo udatekereza ari umugabo nyamaki yobe mumu ntabwo natekereza kubandi so nutitwara neza turashwana jinze ide wahi turashwana kainga kuyema asoni umva Dave uwo musore ntago ashobora kuba umukwe wawe umva papa uko byagenda kose ndabana ibyo byo ntago byashoboka ntago ngo yambere umukwe uko natandongura uzandongura papa jinze ide wahi yaze play wait a minute uramenye ako kantu ni kabi alaykum alaykum kushiku matwa baraka niko hanyuma ndasakubaza subiza n'ikibazo umwana kubajije ntabwo mufite kodeva utinyutse kuvuga gutyo papa mumbabarira ariko nawe ni nawe ubiteye yego mukobwa wanjye rero ni gahaguruke gataye kuko nago muri bubande umva papa nimo ushaka kuvubahuka aho kugira n'umugabo agende ntava muri urugo rwawe yego rata mwana wa nanjye aho kugira ngo mpombe umukwe mwiza witonda nk'uyu nguyu nahomba umugabo kugira ngo ajyezwe n'agahinda nanjye aho kugira ngo umwana wanjye ashakane n'uri ya mutizi nanje nagusiga cyane kwamba urukundo rwaryoshera sha nirwo ndashiri ndagukunda ariko urukundo rwacu narwa rugiye gutandukanya abyi umva papa ngiye gukora ibyo ushaka ako ndababaye yego rata mukobwa wanjye nirimbizi kuri bunkiyikire umva mwanzerezwe mwaguruke mutumuka umbasha mwagara gutya nago mwava muri uru rugo gutyo Nason umuntu arifata akababwira ngo mugende mugahita mugende mukagenda gutyo gusa niko musore nuwe munsi wavuba wateguye kugira ngo mbakorere ubukwe ndagukunda love you nifuza ko ari nge nawe utekanje now cyangwa se wowe nanje nge mpura ndi tayari nta mpamvu y'imyiteguro ushaka tunabukora inyuma ya sasa umva sha iyo sare yanjye ntuyitange ndaje nyikoreshereze mu bukwe bw'abana banjye